Aha, nkuko nababwiye rero tugiye kuhagera aho Musonera Jaque atuye. Nkuko mubibona ikirere cyari cyoroshye. Oya, ntago mbyemera mujyane ntuza. Oya, mumbabare. None se reka nkubwire. None se ikibazo ni iki? Nsengera isi nkomeze kuba ndi ku karago mu minsi 11. Ubu rero ndakataje kugira ngo nkomeze nsenge kuko kugeza igihe Imana isobanura ibi bintu. Ndamya. Rero iyo tugiye gusenga twiyambura ibyubahiro Jaque. Harahandira tugera tukagira ibyubahiro. Ariko iyo byeze mu isi y'umwuka duca bugufi Imana igashyirwa hejuru. Amen. Nongeye kugusuhuza cyane wowe udukurikiye aho uhereye hirya no hino ni Jaque Flower muri kumwe nk'uko mubibona. Aha rero ndi ni muri Nyamirambo ahantu hamwe ukuntu aho nje gusanga umukozi w'Imana umuvugabutumwa wa musore mubona dukorana umunsi ku wundi. Rero nje kumureba iwe nje kumusura ariko ntagabizi. Tumaze iminsi twara mubuze ariko dufite amakuru yuko amazi iminsi ari mu masengesho. Tuje kureba siko ko ibyo batubwiye ni ukuri cyangwa nta nubwo ahari. Rero aha dore ndahageze ngiye kuhagira mwebwe gusa ntimujye kure muze dukomezanye. Aha, nkuko nababwiye rero tugiye kuhagera aho Musonera Jaque atuye. Nkuko mubibona ikirere cyari cyoroshye. Oya, ntago mbyemera mujyane ntuza. Oya, mumbabare. None se reka nkubwire. None se ikibazo ni iki? Mwe murakora ibintu mutagize nani? Ikibazo ni iki? Mwebwe. Oya, mwebwe. Sibyo uburyo muje. Sibyo? Uburyo muje mwakagombye kumbwira muti hano hantu tugiye gukora ibi ngibi. Sibyo? None mwebwe muraje muyise mufata ama. Nkuko rero muri kubyumva twahageze ariko mubonye ko byari bikazi hari hanze duhuye n'imbogamizi yari ikomeye mbese bari banadukubitiye ku muryango. Aha rero turi ni kwa Musonera nkuko mubyumva koko amakuru twari dufite ni impamo murabyumva ko mbese ari mu mwuka ngo muriro w'Imana wake wake. Rero ndakwinginze we komeza tujyane kamerama ngwino mukozi w'Ima nuko ituje kugira ngo dufatanye Jaque. Ahubwo sura aho njagira kumasuhuza kubera iki se muzi ninde muntu wabarangiye gahunda afite hano ngiye maze imisi ngushaka narakuze rero ntago nabyamije no kuba babarira nukuri mbabarira afite gahunda y'umwihariko singombwa ko abantu bayimenye uyu mbwira basi nka kwitegura ariko kuzana na kamera na Julius hani iwacu Musonera Julius rwose pe murambe mukiye na oya umeze neza ariko abantu barakubuze Musoni mumaze bisi mwaramboze kwara nge ndavuze ni musi ndaguhigisha n'uruhindo baravuga ngo n'uruhindo Jaque se umbeze muti turashima imana Jaque murakoze cyane pe ariko mureka ngomeze gahunda y'amasengesho mbuza dukora ikiganiro nyuma nyavuye mpa iminota mike iminota ingahe Jaque iminota nk'itanu gusa tuganire akantu gato ndabizi tugukuye Musonera rero nkuko nababwiye murabona anga hari ingoma koko nkuko mwabyumvaga yari mu muriro ngo muriro w'Imana wake wake ahira ndirimbo Musonera wundi witekereje uti niyo dusanzwe uri kuririmba cyangwa wadutwikiraga kure deja rumva iyo uri musenga utwika unasenya uri mu ngendo urimbura ibintu mwisi y'umwoka bisagwa ngo uririmbe indirimbo z'amakora zifite imbaraga izo ndirimbo rezo twakuremo turi ku karago niyo mpamvu nange ngeze mu mwanya wo guhimbaza no kuramya Imana binsaba kujya ngo shaka ingoma urabona ko ingoma nayo nayizanye shaka ingoma ninjire mu mavuta yo gutwika abadayimoni bose irakora se rero igihe cyose twabaga dufite ibitero mu makaritsiye dufite ibitero mu gihugu twajyaga hamwe nk'abanyamasengesho tukaririmba indirimbo ikirukana abadayimoni abantu b'Imana bakongera guhembuka niyo mpamvu nayibutse cyane iyo ngiye gusenga niherereye indirimbo za ndirimbo za kera ubu hari indirimbo zadutse Jaque umuntu arimba ariko kumva nago biri kuza neza urumva none ukumva zirarandaga ziraryaga ziranogo zakoraga none se Musonera ahari nikayi nese ikayi ufite ingoma ufite ikayi ikaye ni ibyifuzo naraye mpawe ni byifuzo 39 byugarije isi byugarije isi no Imana yambwiye ngo ngende mu muzamu w'isi nsengera isi nkomeze kuba ndi ku karago mu minsi 11 ubu rero ndakataje kugira ngo nkomeze nsenge kuko kugeza igihe Imana isobanura ibi bintu nese Musonera n'amasengesho y'iminsi ngahe ubundi warurimo ni 11 Musone twireka twicare gato bampaye umwanya reka tuganire niza twitonze ariko Jaque rwose murambunguye ese Musone kuki umuntu adashobora kuba yasenga yicaye mu ntebe ukicara hasi kubera iki cyane yo system yawe urabona intebe ubundi niza kwakiramwe abantu babashyitsi
bakaza bakicara mukajyana ibiganiro bitandukanye ariko mu muco w'abayuda cyangwa mu buco w'abarokore kuko twakuriye mu matorero atandukanye ariko twakundaga kwicara ku gakeka ku karago kugira ngo dufashe dufatanye gusenga twicaye hasi cyane cyane rero urabona abantu bakuriye mu byumba by'amasengesho batandukanye cyane n'abantu baje binjira mu maeglise yubatse afite ibikorwa bigezweho bakaza bicara mu ntebe nziza baraho twebwe rero twavuye hasi ku karago niyo mpamvu iteka iyo dufashe byo gusenga bidusaba ko dusubira kuri gakondo aho ugeze yose wibuka handi wavuye ntabwo ariko mpibuka urareba tugira itorero Shiloh Prayer Mountain mu gihugu tugira buri kwezi amasengesho iyo ku karago iminsi itatu turi ku karago rero byanyokamye byambayemo karande simfite uburyo nshobora kubisobanura nanjye yo nseze nicaye mu ntebe numva ritazamuka ariko iyo nicaye hasi meze no kwikunenga ubundi umbajije abo rikomeye ngo nukwambara ibigunira ni umuco twakuranye twasanganye wo kwicara hasi ku karago tukinginga Imana ibyubahiro byacu bikatu twabishyira hasi ahubwo tukinjira mu cyubahiro cy'Imana no tuke iteka Dawidi niyo ryabangagiraga yicishaga bugufi kugira ngo Imana imukire hejuru urabyibuka umuko umugore we Mikali ngo yamubonye ngo arimo abyina ataraka ngo mwiterurago aramubwira ati uza agaciro kawe imbere y'abantu bakomeye imbere y'abajistoma imbere y'abayobozi ubundi ariko reka bikubeho n'ubundi ni urinjije wakuriye mu ntama aramubwira ngo ndi kubyinira Imana yakuye so late pastor for the bride yakuye so ku ngoma ikanyimika aravuga ngo iyo niyo ndimo ndamya rero iyo tugiye gusenga twiyambura ibyubahiro Jaque harahandi no tugiye tukagira ibyubahiro ariko iyo byeze mu isi y'umwuka duca bugufi Imana igakirwa hejuru amen uvuze ijambo ryiza cyane umuntu haraho umuntu agera abantu ugasanga abantu bari ku nzego zitandukanye ariko umwanya wo gusenga bose ni hasi ntabwo ari bose biterwa n'agahugu n'umuco wako ni ukuvuga ngo aho wakuriye harakwafekta hagukoraho deja tuba dufite umuco twakuranye kandi dushaka gutandukira mu bihe byo gusenga njyewe ntabwo ari hano hasi aho nyesengera urabona nk'iki gihe bafunze amazi twajyaga za byumba tukajya muri bangoka ngutabare abandi tukajya muri za murya tukajya mu mashyuza ajya indi ngo nyine kibona hari kanyarira hari na kizabonwa iyo ngi ariko na kanyarira hasi harimo amazi uzamukamo hari amazi arimo hasi twajyagamo tukibiramo tugasenga rero ngiye no mu muco urabona ntuye mu nzi itari nini kandi itari noya ariko mfitemo dushe hariho igiye mvuga ngo ngiye gusengera mu mazi nkagenda kubera ko amazi nyishyura neza na elektrogazi na cyose tugirana ngo yabaye ngo ni wasari ibiki nkajya muri dushe nkafata icyakiboro kintu cy'amazi nkafungura nkajyamo njya mbwira Imana ni ubundi kanyarira undebe kizabonwa undebe samatare nkasenga urumva kubera iki sinshaka gutandukira isoko navomagaho ha musana ako musana ko horaje smart musonera hora ari smart murabibona nari nzi ko ndagusanga yambaye agakabutura n'umupira cyangwa isengeri ariko do kagashati mbese agapantaro musoni ariko ubundi ko uri smart ubundi bimeze bite Jaque ntabwo mora ndi smart ahubwo ni umuco natoye nayo mazi mbabwira najyamo byaranduye kuba nasenga nambaye isengeri siko ntayagera ujyamo wambaye jeans n'ishati oya si jeans nshobora kwambara training n'umupira ariko gusenga nambaye isengeri byarananiye pe ntabwo mbikubuje we niba ubisengana bikemera ariko jyewe byaranze ngomba kwikwiza aroni bibiri ivuga imyenda yambaraga imyenda y'abatambyi akambara ikanzu ariko ngo uwiteka aravuga ngo uzadodeshe n'ikabutura uzajya wambaramo imbere none inyuma y'ikanzu akamwikabutura rero ni umuco w'abakristo kuva kera gusenga twikwije ubwo rero jyewe si kuba smart kundi urumva narindimo mvuga ni ndakomeza amasengesho ariko kandi kuko aribwo nari mfatiyeho navuga ibyo byo byose ukuntu igomba kugenda ngomba gutangira meze neza nkereka Imana okay turagushimiye cyane reka rero ntotwinjiye mu mwanya wari urimo watubwiye ko ufite ibyifuzo wahawe uri gusengera 39 siko watubwiye ese ibyo byifuzo ubundi ni nk'ibihe ubona by'ingenzi ni wowe 39 byose ntabwo twebwira abantu dukurikiye ngo birangire ariko hari ibyo uvuga ati ibi byo ni simusiga ngomba gukubita nkashkwanya guza ni nk'ibi ese ubundi ibyo byifuzo wabihawe nande uragira uti nabihawe nande biramutse ari byanjye nabyo ni igitekerezo cyiza ariko nafashe ibihe byo gusenga nibaza niki sikeneye
niki Afrika ikeneye nk'umugabane mvukaho cyangwa se niki igihugu cy'u Rwanda gikeneye nk'umubyeyi ngo byambyaye biba ngombwa ko mbanza kubaza Imana ndabaza niko harimo hatera ibintu byinshi uwite niki Imana irambwira ngo hari ibintu bimwe na bimwe byavuye kuri shitani kandi shitani ngo kuko ari umwanzi w'ibyiza hari abantu ashaka kugira ngo asubize inyuma ndetse n'amafamiya amwe agende yasenya asenyuke burundu mbwira Imana ngo nkore iki Imana irambwira ngo ufate karamu wandike ninjira mu mwanya wo kwandika nandika ibyo byifuzo nkuko nabihabwaga icyifuzo cya mbere cyari kiriho cyandaje ishinga nubwo ndu musore ariko natekereje cyane Imana yanekereje cyane ibijyanye n'ingo ingo ingo rero mu ngo nsanga hari ibibazo byinshi birimo bibera mu ngo ingo ziri gusenyuka umunsi kuwundi Imana yamwe ngo numwuka wa divorce woherejweho umudayimoni bita ruhuta hutaza urwo rugo senyurwa rugo rukureho Imana irambwira ngo genda urire cyane kuko na kugiza umuzamu w'isi urira abantu kugira ngo uwiteke Imana yongere yohereza ingabo Jack iyo mvuga bino ndajya ngo ngwibutse ko nabwo Imana ishobora gukora ibintu hatabonetse abantu b'abanyamasengesho bahagarara mu mwanya habaho abantu batuma Imana ifata icyemezo cyacu uzabisanga mu bitabo bijye bitandukanye Imana ijya gukora ibintu ikabaza kugisha inama ubwo Yesu kwitari bishoboye ariko aravuga ngo ninde ushobora guhagarara mu cyuho ninde wahagarara nkakuraho ibyago ari Aburahamu yayibwiye ngo none nyemerera nge ndeshake niba hari abantu bat 10 bashobora kuba bakubaha ubakiriza igihugu aragenda n'ababuri Sodomu ni Gomora niko byagenze hari abantu tugomba kuba turo turabazamu b'Imana tugomba kurinda isi mu buryo bw'amasengesho suko dukomeye kandi Imana z'abantu ziratandukana hari uhabwa kubwiriza hari uhabwa guhanura hari uhabwa gusenga hari uhabwa kuririmba hari uhabwa kumujyakoni Imana z'Imana zigeze zitandukanye uko Imana izigaba bibiri ivuga 9 ikavuga n'imbuto z'Imana 9 ariko Imana itanga mu buryo butandukanye kubw'ibyo rero jewe yarambwiye ngo uri umuzamu ugomba kuririra abantu rero ikintu cya mbere nahereyeho ningo ningo Imana irambwiye ngo shitani ngo yakure mu mayobera akomeye ngo kugira ngo hatagira ibintu byubakwa bijyanye n'iki bijyanye n'urushako rw'abakobwa n'inkumi bajye bagwa muri fiancaye bagume baryoheje ariko habeho ibirindagiza n'ibisitaza byinshi ingo icyitwa kuba bakubaka byange urubyiruko rwangirike ibyo rero ndavuga ni man urakoze kubimushuriye nanjye hari nzabigenderamo mboneremo umugisha ubwo mu myuka nimo senya ndasenya n'umwuka ushobora kuba nanjye wazangira hagaciro navuga niba nari narabatayara ariko ejo hanjye nzahinje nanjye hari abandi bandirira niki Imana yanumye Jaque noneho ni byinshi Imana yambwiye ngo kandi hari umwuka wo gutakaza ubwenge ku bana abana bakiga ariko ntibagire ubwenge Imana irambwiye ngo hagurukurire nkuko yabwiye Zakiye irambwiye ngo genda wo gusha umusatsi imutegeka ibintu azako irambwiye ngo rira ririra igihugu urira abanyarwanda urira abantu ahantu bari kugira ngo ugire ikintu nkora ubundi teka iyo abanyamasengesho bahagurutse n'Imana irahaguruka nuko rero ndayibwira n'ikindi Imana irambwiye ngo bwira abantu ko hari ikintu gikomeye ari umwuka wadutse ukomeye w'ubusambanyi shitani igiye gusuka mu bantu benshi Imana irambwiye ngo usengere uwo mwuka usenye kuko nzagushyigikira ikintu cya gatanu Imana yambwiye dobrere sirigide for the time yambwiye ngo usengere ababyeyi batwite n'ababyeyi bakuramo amada umubyeyi agatwite mu mezi baragakuramo inda Imana irambwiye ngo ufate umwanya urire delema tope saloda ufite ifuhe ry'Imana ndashaka kwegera Imana nkenyegeza nkahamagara nkahagarika ibicaniro byose by'abarozi Imana irambwiye ngo kandi abantu benshi barazinzwe bazingwa na za karande zaho baturuka Imana irambwiye ngo abandi bantu bazinzwe n'amarozi barozwe n'abana bene wabo aho bavuka aho bakuriye bapfa ibintu bitandukanye Imana irambwiye ngo haguruka urire irambwiye ngo yewe muzamu murinzi we irambwira ngo dore igicuku kiranishye hagurukurira abantu b'Imana mfata icyemezo ni byinshi Jaque ubu nikoreye ibyifuza ahangaha ndashaka kugira ngo nze kwinjira mwuka wo kubisenya uwiteka akora imirimo n'ibitangaza hari abantu biri kurwa mu kazi nta mpamvu Imana ngo ari umwuka kagambane si mu Rwanda na ahantu hose ku isi abantu bagambanira abandi nta kintu bapfa ntaki ariko bakabirukanisha Imana ngo hagarika uwo mwuka wo kwirukanisha abantu ku kazi n'abantu bagiye batsikamirwa igihe cyo kuzamurwa kwabo kikagera cyagera bikanga bakabasimbukisha abandi ndabwirwa ngo nabo mbaririre ariko Imana ikintu yamaye gikomeye kurira yambwiye ngo ririra ubugingo bw'abantu kuko abantu banjye barimo bararimbuka ubundi Imana ubundi Musoni usobanuye umuntu udukurikiye Imana ikubwira gute ubundi abahanuzi bari mu buryo butandukanye hari umuhanuzi uvuka n'Imana yo guhanura
ntabisengere ntabisabe ntaje kanyarira ntaje kizabanwa akaba atazi n'umusozi numwe ariko kubera ko imana ari mufiteho umugambi iyo mana kayikura niyo kiri mutaka kubwira ngo itonde ari urasita urasita uwo rero atandukanye n'umuhanuzi wundi ujya gusengera imana Jaque gena sengera imana imyaka itatu ndi mu buvumo mbamo sengera impano z'umwuka wera mbwira imana ngo uwiteka umpe impano ndashaka kugukorera nari mfite ifuha imana inkuye kure imana inkuye mu byaha ndavuga nti ndamuka ngiza amahirwe nkahura nayo nange nzayisaba icyo nifuza nuko rero nsengera impano imana impe impano habaho rero impano z'umwuka zitandukanye muzi ubuhanuzi hari umuntu urota akagira impano yo kurota iyo ni impano y'ubuhanuzi akaba yakubwira ibintu yarose bikabaho hari umuntu wumva ijwi yicaye umuntu akubara mwe guhaguruka uje kabeza urahasanga umuntu ufite igitabo cy'umweru icyo gitabo cy'umweru kirimo ibibazo 14 uwo muntu avukana n'abana batandatu kuva yagira nta kintu cyari cyabo umubwira ko ari ibi nibi ngiye guhindura amateka ukumva ijwi hari undi muntu ugira impano yiyerekwa kwerekwa agasoma wowe wicaye ukabona televiziyo imbere yawe ibintu bikamanuka ukabisoma kimwe ku kindi ukabisoma ugatanga message njyewe rero ndashima imana ntabwo nkunda kurota cyane ariko imana yama yiyerekwa imana n'impano yo kumva ijwi rero mu masengesho nasengaga hari ibyo neretswe nzanavuga mu gihe kizaza kuko ndatekereza ko hari ibintu imana yambwiye ngomba kugira ubwiru nkazababwira mu gihe cyabyo rero ibyo ni ibintu neretswe izo mpano rero zose zarakoze muri icyo gihe cyo kwakiriza message hari ijambo mu magambo yose watubwiye ngo haraho imana yagukuye musone uyu musone none turakorana nubwo musanze mu cyumba cy'amasengesho mu rugo iwawe ariko hari umuntu udukurikiye mu bakunzi bawe akeka kavuga se musonera ku rwego agezeho ashaka kuba ari umuntu usanzwe afite impano ariko tubwiye ko haraho imana yagukuye sibyo hari agatambaro kawe kuko hano eh okay muri hangane ka yanagure gato kuko ibi harimo birakomeye cyane hari umuntu ushobora guhita yibaza vase wundi musonera wakijijwe ryari aho ngaho tugarutse inyuma gato wakijijwe iki ubundi wakijijwe gute Jaque biragoye ko navuga ubutumwa buhamya bwanjye nonaha ariko nakijijwe 2016 bisobanura ko maze imyaka 15 mu rugendo rw'agakiza nakijijwe atari kubwira imbaraga zanjye niyo mpamvu mubwira ababyeyi bafite abana basa nk'abafite ibibazo byo kunanirana n'iki mwe gucika intege mu basengere nari mubi Jaque nta n'umuntu wari kuma n'amazi yo kunywa narananiranye ariko mama kaba umunyamasengesho w'umwihariko njyewe agakiza kanyu nko kumura ku babyeyi sorry gato wari mubi gute musone Jaque sinarondora ibyaha byanjye nakoraga ahangaha biruta ibyo shitani yakwifuza kubakora kuko bisa nkaho njyewe na shitani twa dufitanye communication icyo ntakoze ni ukugikuzimu ariko ibyaha biriho Jaque musone narabikoze ariko yes arantoranya haleluya angirira ubuntu delema sa prefo dress entre regrere angura mu rupfu amubuzima na wundi wo gushima mfite na wundi wo gushima nakishijwe ibyaha byinshi Jaque byinshi bikomeye uravuze wakijijwe ibyaha byinshi uyu munsi wa none rero hari umuntu ushobora kuba hari n'umuntu ukurikiye bashobora kuba babaza ngo wakijijwe iki akabura igisubizo ubundi musone nk'umuntu agutumye kubaza si ubundi musone wakijijwe iki utagiye muri detaye wasubiza iki kirakomeye ndakijijwe iki nakijijwe urupfu rw'iteka urupfu rw'iteka nakijijwe umuriro ukongora uzakongora abanyabyaha wakijijwe kujya muri gehonoma nicyo nakijijwe cyonyine Nese wayikijijwe ute musone kuko inzira zanjye zose niho zaganishaga zajyaga gihe nomu hamwe uvuga ngo ibirenge byanjye birimo biramanuka bigikuzimu niho narindi no the law prepose are greater for the tie ndashimu musaraba ndashima yamvanziza hariko cyane ndashima umwami Yesu ndashima Yesu watekereje ko ndi uwo kwizerwa hangabira umurimo mwiza de l'ordre c'est regarde hano mu Rwanda abantu benshi baranzi bazi izina ryanjye Jaque banzi ndi mu babo twiganye primaire secondaire abo twakuranye ariko ndashima Imana ihindura amateka abantu bagahindura amagambo sinyiri wa wundi oya narabohowe ndaririmba Imana yampindura amateka Jaque yampindura amateka
Musonera rero ubu mbese ndumva ufite ibintu byinshi namubaza ariko turi kumumarira umwanya reka tumureke ariko hari ikibazo ntava mu nzu yiwe aho namusuriye ntamubajije hari abantu benshi bakuzi ariko nkeka ko benshi bazi ko ukiri celibataire yego niko bimeze ndi celibataire nkeka ko ntawe ujya keka wenda abonye kuntungana akavuga ati numva papa ariko uracyari umusore oya mu minsi yashize nari munini pe nari munini da ese wananuye niki nge na masengesho namasengesho kuko mbere yuko nza murana nari maze gukora ndi kandi nyahawe n'umwuka namasengesho rero amazi iminsi akize ku murongo kandi numva ashaka kuyakomeza kugira ngo ndushirizeho ndushizo kwegera imana kuko niwe ufite umumaro okay ubwo turi kugana ku musozo hari kibazo nifuza kubaza hari nabandi bifuza kuba baye kimenya Musonera ese nk'umukozi w'Imana abakozi b'Imana mugira ibintu byinshi musengeye nawe umusengeye ugivuza ati ndifuza kubona umugore uyu musore none Musonera urifuza okay kame murifuza umugore aho rero ndifuza ko utugira umudamu umugore wifuza mama w'abana bawe ejo hazaza n'umudamu umeze gute Musonera Jaque pardon gato mbere byose ubundi ufite umukunzi Jaque umbajire ikintu gikomeye ntago waba udafite abakunzi abakunzi n'umukunzi ya abantu benshi nabakunzi banje ubari umwe umukunzi ntekereza ko nonaha no mu byifuzo ndi gusengera abasoreranya ndi sengera nabikubwiye ikintu kigoye mu mahitamo no guhitamo umuntu muzabana Jaque si ibintu byo guhubukirwa kuko muye n'abantu benshi batandukanye ariko kandi kugira ngo ufate icyemezo cyo kuvuga ngo uyu niwe tuzabana pe aho ngaho nanjye ndi ku musozi bita ndategereje ibyo birumvikana ko ufite karakteri z'umuntu ushaka imico yiwe ni nk'iyihe ndifuza ko utubwiye nk'ibintu nka bitatu by'umuntu wifuza Jaque ntabwo nge najya kure y'umuhamagaro kuko nta kindi kintu neganya gukora nagerageje gucuruza imana inkuramo naracuruje pe ndacuruza amabusheri ndacuruza ibintu byose ndaranguza inyama ngira gute biranga nacururije abantu amabotike ndacuruza ngira gute biranga imana ikajya ngo ndagushaka mu muhamagaro njyewe rero umuntu nyeneye ni umuntu ugomba kuba mama pasteur nago byoroshye mama pasteur ni umuntu wisanga wisangwamo n'abantu bose none kandi kaba umuntu ukunda abantu ushobora gucumbikira abantu nago njyewe rero nyeneye umuntu uzaza akajya avuga ngo nguriya muntu ni we ngo ntazagaruka uwo nguwo sinabibasha nago nyeneye karakteri nyeneye umuntu ufite umutima w'ubumana wo kuba yumva yamfasha kubaka umurimo w'Imana umuhamagaro uri muri jyewe ibyo birumvikana ariko Musonera hari utundi tuntu nawe rwose nk'abakunzi bawe wibapfukiranya bari kwifuza kubabwiza ukuri nyine harimo nyine mama pasteur birumvikana ko nawe uri umukozi w'Imana ufite n'umugore wagomba kuza ari umukozi w'Imana sibyo rero hari ukundi uvuga ati w'inzobe w'igikara ese mugufi ese ungana nka Jaque Musonera urifuza umudamu umeze ute icyo ntekereza nabwo je ndifuza ikureri kuberako ubu ngubu byaranoroshye umuntu muzana ari igikareje akaguhinduka n'inzobe cyane ukamuzana ari inzobe wa mukanira kujyanye n'amavuta ugasanga hindutse igikara aho ntago mareba nge nyene y'umuntu twuzuzanya Jaque nyene y'umuntu ufite umutima wa kimuntu ufite umutima wa kimuntu ntago nshaka kureba inyuma haradushuka mbonye abantu benshi bananirwa kubera ko barebye inyuma ibyo rusi nshaka kubihanga ha maso nyene kumenya umuntu ufite umutima ushora kunyakira jewe akanyakirana n'abantu bazaza bangana mu rugo rwa pasteur habaye ibintu byinshi Jaque urabona nk'ubu ndi umusore ariko sinsi bakwakira abantu bavuga bati turagukeneye turagushaka gira gutya rwose turakwinginze ngaho ibazige nabaye umugabo rero so nyene rero umuntu ushora kumfasha akihanganira ibyo bintu ufite umutima wo kwihanga ni wowe nyine icyo ngicyo afite umutima wo kwihanganira ibyo bintu byose biri mu mpamagaro wanjye uwo tuzambarana azaba inzobe abigikara abe mugufi abe muremure ababyibushye abananutse kuko umubyibushye yaba mubi unanutse akaba mubi uwize yaba mubi utariza akaba mubi ufite amafaranga yaba mubi ukennye akaba mubi ngende umuntu ufite umutima unyakira akavuga ngo ndakwakire papa pasteur ngwino mu buzima bwanjye ngwino mu rugo rwanjye uwo ni wo mugore nkeneye
Ah Musonera reka tugushimire ariko yeah. ntago twasoza wenda udahaye message abakunzi ba Shiloh TV kuko na abantu bagukurikira kenshi ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange yaba ndumva hari ijambo wabateguriye kuri uyu munsi wabagenera ni karibu reka mbahe ijambo umwuka yamaye kugira ngo mbaganirize ndaribahamo nka message umunota umwe cyangwa ibiri ni ijambo riri muri Ezira ibice bya 8 n'umurongo wa 21 bibiri avuga ngo maze ngomaze negekera kwiyiriza ubusa aho ngaho kuri uwo mugezi ahava kugira ngo twicishe bugufi imbere y'Imana yacu ngo tuyoboze Imana inzira idutunganiye twebwe n'abana bacu bato n'ibintu byacu byose ngiyi gahunda Imana yamaye n'ukuyoboza inzira kuko mu nzira dufite ababisha benshi Jaki ababisha baratwugarije impande zose byagira ku itorero ry'Imana bikaba karusho byagira kwize bikaba karusho rero ikintu ngiye mvuga gikomeye ni iyi message n'ukwicisha bugufi n'Imana yabwiye ngicishe bugufi uyoboreza abantu b'Imana inzira ubu gahundiro n'ukuyoboza Imana inzira kandi ndamye arashidikanya ko aya masengesho ndi buze kuyavamo harano maze kuyoborwa inzira Iki cyo ni ikintu ngomba kubizeza kandi mugomba gukurikirana. Mukomeze mudufashe gusenga muherereye mushaka kukibona none cyangwa ejo mukomeze namwe mudufashe gusenga kuyanga Imana isohoze ibyo yavuze. Eh. Musone tugushimiye cyane. Naririmba karimbo kamwe. Nta kibazo. Iburyo ni umuririmbyi. Keto zikuru mu munyamasengesho buri no muririmbyi. Atawari. Atawari. Mwambie Yesu atawale, atawale, atawale. Mwambie Yesu ata. Na wewe mama, na we kijana. Mwambie Yesu ata, atawale, atawale, atawale. Mwambie Yesu atawale. Ndeka nsengera abantu badukurikiye. Mbatureho umugisha w'Imana Mana ya Abrahamu Mana Isaka Mana Yakobo Imana ivuga bikaba bategeka bigakomera turi imbere yawe sengeye abantu bakurikiranye iki kiganiro buri muntu wese ugize uruhare mu kucyumva reka ubuzima bwe buhinduke imbaraga z'umwuka wera zimusage cyane kandi amavuta y'umwuka wera mukorere ubuzima yararimo budafite fona ruguru buhinduke wararagarira none ahangaha nahore Te edobisa kotra idetaye. Haricho mawe kumenya muri risengesho ni monsenga. Mbonye abantu bagera kuri batandatu. Bari bikoreye ikintu kimeze nk'ipine rinini. Ariko umuntu umunarashira mu rushinge. Umwuka wari muri rya pine uvamo. Mbona batuye rya pine baragenda. Imana ngo ni ikintu kitwakarindageze cyari kiri ku bantu. Ariko Imana itesheje agaciro. Ngiye kubona mbona abandi bantu. Bari bafite ibibazo mu kazi bakora. Mbona marayika w'Imana aramanutse. Ahinduza ikidendezi. Buri muntu wese wi je mahonga muri cyo kidendezi nkabona ahawa gaciro mbonye umuntu uri Canada afite imyaka 43 yitwa Perus de Prefostan Cerebral kandi uzakurikira iki kiganiro imana yambwiye ngo wa 44 nuzawumara mu rugo aho iwanyu ahubwo uzabavuye wagiye gushaka wagiye mu rugo rwawe dalila so prefor descendre anywa teta costa ndabona abantu maze igihe kirekire barara badasinziriye marayika w'imana yambwiye ngo agiye gutanga ibitotsi aho kurikirira rero sengesho bendi la bossa glory de fo bara kuroze umaze gusenya inshuro eshatu wafashe icyemezo wabo ngiye kurera abana banje imana izenye surprise imana iragutunguye dabini waza for the time mbonye imana imanukira mu gihugu cy'u Rwanda mbona abanyarwanda imana ibahaye umugisha mbona bakoze ibintu bitandukanye mbona u Rwanda rubaye igihugu cy'icyitegererezo imana yambwiye ngo mu myaka iniri imbere abantu bajye gutangara igihugu cy'u Rwanda ngo kuko imana igiye kududubizamo amasoko mugisha eh drisa tobre kotala bayasans ngimani zatanga ihumure imande zose kandi yewe Rwanda komera witeka ari kumwe nawe ibyo ni byo mawe kumenya ibindi rakomeza mikurikirane buriya tuzabibabwira dusoje amasengesho imana wa mugisha mwishi Jaque Musonera turagushimiye cyane ariko mbere kugira ngo dusoze hari umuntu waba wifuza uburyo yakubonamo ese ushobora kuba watangana imaho do telefone yawe ya umuntu anyeneye ashobora kumbona kuri kuri Instagram nubundi niyo dukoresha nubundi ni Jaque Musonera nkaho kuri Facebook nabwo ni Jaque Musonera ariko kandi dufite telefone igendanwa ni 0784 44 916 70 0784 44 916 70 Imana wa mugisha mwinshi murakoze cyane
Oh ndabashimiye mwese mwadukurikiye n'ukuri Imana yo mwijuru ahumugisha ntago mwadusize twenyine mwabanye natwe ibihe byiza twabanyemo na Musonera Jaque n'ukuri nzi ko wanezerewe ndabashimiye cyane mbikuye ku mutima kandi mpora mbabwira ngo ndabakunda ndabakunda mbese yagiye mbura amagambo mbibabwiramo ariko ndakwibutsa ko wakora subscribe wowe utarayikora ibuka aho hantu handitse subscribe nakazogera kugira ngo notification yose ije ikiganiro cyose dushizeho ugihita ukibona ubutari ku murongo gihite kiza ukibone kugira ngo udacikwa nirundi ndabashimiye cyane ni Shiloh TV nkuko bisanzwe sakaza iki kiganiro henshi Shiloh TV gere ku isi yose kuko twaje kugira ngo dufashe imitima y'abanyarwanda aho baherere hirya no hino Imana yo mwijuru ibaho umugisha ngiye mwari muri kumwe ni Jaque Flower ndabakunda cyane bye.